ibintu byiza umva nawe ushaka kumera nkabo baze ufite wenda uri nka president cyangwa ministre w'ibihugu bivuga icyongereza cyangwa France wowe ukaba urimo kubidirisha vous habilité à faire. Alors c'est pour cela que ce que j'aimerais vous dire c'est d'avoir un petit plan à faire, un petit plan de la journée, un planning comme je peux le dire, pour que ça vous aide l'heure que vous devez vous réveiller et comment vous allez finir, pour que quand même aussi vous aurez un petit temps du repos. Et disez-moi si ça ne fonctionne pas, genre, il faut dire que j'avais tort. Yes, reka musuze kandi nkwifurize ibihe byiza uwo dukurikiye ku Isimbi TV. Nizere yuko umeze neza, nizere yuko aho uri mu bice bitandukanye by'isi umeze neza. Niba bitameze neza kuri wowe udukurikiye ufunguye iyi video, ndatangira nkwihanganisha ngukomeza nkubwira ko mu buzima bibaho niko bigenda. Ntabwo duhora twishimye, nta nubwo kubabara bigomba guhoraho. Igihe kizagera uwo musozi uri kuzamuka, ubwo buzima bubi urimo ubushire, byongere bigende neza. Uyu munsi nagiye kure cyane, Ikinyinya, ahantu kure iwabo wa Tracy Irakoze. Tracy umeze neza? Yego ameze neza. Naje kugusura, wakoze cyane kuduha ikaze mu rugo. De rien. Biragenda? Yego. Wambaye agasaha keza agira gutya. Merci. Agasaha ni keza cyane rwose. Merci. Ariko nanjye urabona ko atari kabi. Ni keza? Yego. Tracy hano dutuye ni hehe iwacu hano? Ni Ikinyinya mu kagari ka Murama village ya Ngarinka. Okay. Ibwira abantu rero. Murakoze, nitwa Irakoze Tracy, mfite imyaka 11, niga Mother Mary International School Complex, ndi umunyarwandakazi, nigisha kuri YouTube channel yanjye yitwa Irakoze Tracy, Igifaransa n'Icyongereza. Merci. Okay, mwabyumvise Tracy ni umukobwa utangaje cyane ku myaka ya 11. Ni umukobwa navuga ngo ufite ubumenyi, ufite n'umutima udasanzwe. We yiyeguriye kwigisha abandi bana, kubigisha Icyongereza n'Igifaransa, kandi akabikora binyuze online, akabikora kuri YouTube. Amaze kugira fellowship iri hejuru ugereranyije n'imyaka ye n'ibyo akora, n'uburyo wenda ibyo akora ari ibintu bidakurikirwa cyane urebye nk'ano muri societe y'u Rwanda. Kwigisha mu by'ukuri twese abo turi bo twaturutse kuri mwarimu. Ibyo mwarimu yagukoreye uhereye muri nasari kugeza muri za doktora cyangwa profesora, ngira ngo ni mwarimu warabikoze. Tracy rero nizo nzozi ze, yabitangiye akiri muto, yabitangiye mu gihe gishize, araza kutubwira mu buryo burambuye. Tracy ni umuhanga cyane, ni umuhanga cyane, ni umukobwa ubona ko uko bizagenda kose imbere he hagomba kuzaba heza, ukurikije uburyo yatangiye kubitegura n'uburyo yatangiye kubisangiza abandi. Buri gihe ufite ubumenyi ukabusangiza abandi bigenda neza. Tracy ni benshi bagiye batubwira ati muzamuganirize, ikindi tuvugana n'ababyeyi be nabo twumva nta kibazo, batwemerera kuganira nawe kubera yuko ari under age. Tugomba kuganira nawe uko ababyeyi be bagize iyo concept. Sibyo rata Tracy? Yego. Ntabwo ugomba kuza gutyo gusa. Tracy, ikaze ku Isimbi TV rero. Murakoze. Uyu munsi se hari isomo watanze kuri YouTube yawe? Yego, hari amasomo abiri yagiyeho uyu munsi. Uyu munsi washyizeho irihe n'irihe? Nashyizeho English grammar lesson ya present perfect tense. Kiraho n'akandi kavido k'abana kigisha articles mu Cyongereza? Yego. Okay. Tracy, reka duhere ku buzima bwawe rero. Watubwiye ko uri umunyarwandakazi w'imyaka 11, wiga muri Mother Mary ni ikigo kiri Kibagabaga ngira ngo. Yego. Ni ikigo cyiza. Ubu wakwibwira abantu ko uri muntu ki? Tracy ni muntu ki? Uretse ko uri umunyarwandakazi wigana muri icyo kigo. Ngo bisanzwe ndi umukobwa. Abantu benda bagira ngo kuko ndi umukobwa ntago binandukanya abandi. Donc ce qui me différent des autres, nakora yuko hari ino envie ubushaka yo gufasha abantu. Wenda par exemple ubonye nk'umukene ntago wamusiga aho ngaho ko nguko. Ubwo rero ubwo nyiri umwana ni amafaranga ndabona njyewe ngo namuhe. Ubwo
nshaka kwigisha nkabona kwigisha ni ibintu byiza ni ibintu bishimishije nangira nyiri umwana bon bisanga ari ibintu byiza ukajya wigisha buri kintu cyose ubonye ukumva nyine tu as la paix dans ton cœur. Bon ndakeka ce qui me différent nuko ndi umwarimu arama bagira ngo abarimo n'abantu babi ngo nago baba bashaka kubana n'inshuti zawe byo byose biterwa n'ukuntu mwitwara nge kuko ndabyumva kwigisha élève kuva A kugeza Z n'abarimu baba kwigisha nyine ukumva ari ibintu byiza ndetse kwigisha ari ikintu ikinanzikana n'abandi nkunda kwigisha nkunda gufasha abantu kandi ngira n'umutima mwiza. Uwo mutima rero wawukuye he Tracy? Ndakeka nawukuye ku Mana no ku babyeyi. No ku babyeyi. Muri famille muri bangahe? Ni wowe imfura ni wowe? Yego, ndi imfura. Turi abana 3 mu rugo. Ni wowe imfura? Yego. Tracy, wiga mu kangahe? Niga mu 6 primaire. Wiga mu 6 primaire ni ukuvuga ngo uyu mwaka uzakora ikizamini cya leta cyangwa waragikoze? Oya nzagikora mu kwa 10. Uzagikora mu kwa 10? Twarangije graduation dukora na examen ariko international examen international ntabwo turayikora. Baguhembye iki mama na papa? Bon ibintu bamwemvye ni ibintu byinshi harimo n'utuntu twa chocolat na biscuit. Ni sawa cyane. Tracy avuga n'ubwigisha igifaransa n'icyongereza avuga indimi zirenze izo ngizo. Tracy uvuga zingahe? Bon ubundi izo nzi cyane ni English, French na Kinyarwanda hakabamo n'izindi nka Swahili na Spanish arizo ndimo kwiga bakari ibintu bike nzi nko to introduce yourself mu Spanish. Reka duhere kuri ako ngako. Hola, me llamo Tracy, mucho gusto. Bishaka kuvuga? Hi, I'm Tracy, nice to meet you. Muri Español. Ngwiki, subiramo twumve Tracy. Hola, me llamo Tracy, mucho gusto. Wow. Uvuga uti muraho ni Tracy, nishimiye kubana nawe. Muri Swahili? Jambo, ninaitwa Tracy. Nina miaka 11. Nasoma kwa shule ya Mother Mary International School Complex, darasa la 6. Wow. Nibyo kabisa Swahili sanifu. Urumva yuko uri mu murongo mwiza Tracy. Ni ukuvuga ngo ubwo ngubu uri kwihatira kuvuga indimi 5. Ikinyarwanda, igifaransa, icyongereza, icyespanol n'igiswahili. Yego. Urwo ukunda cyane ni uruhe muri izo ngizo? Français. Niyo natsinze cyane ku ishuri. Ninde wayigukundishije? Ndakeka ari ababyeyi no ku ishuri. Ubundi sanze ishuri aho natangiriyemo ni crèche kandi bavugaga igifaransa no muri primaire nasari bakavuga igifaransa primaire tukavuga n'igifaransa bitabiba no mu rugo na mama tuvuga n'igifaransa na papa ariko sometimes ni Kinyarwanda. Ni Kinyarwanda. Hako nacyo numvise kivuga neza? Yego. Ntabwo abura umunyarwanda utazi Kinyarwanda. Urumva ko hari abanyarwanda nanze twumva batakivuga badashaka no kukivuga. Yego izo ndimi z'amahanga bazimenye ariko bamenye n'Ikinyarwanda. Sibyo Tracy? Wabagiriye ihe nama? Harabirengagiza kukivuga bakizi badashaka kuba proud. Bon, hari igihe waba umunyarwanda ntube proud ugasanga wenda nk'umuzungu mu gihugu cye bari evoluer bafite ibintu byinshi igihugu cyanyu kitarageraho ukaba wenda utari proud ukibaza impamvu ntavukiye hariya impamvu navukiye mu bihugu aho ababyeyi b'abana nyine babareka gukora ibyo bashatse buriya guta umuco ntabwo ari byiza. Bundi hari umugani mama akunda kunshambwira ngo agahuga umuco akandi wako. Yego. Shatse kuvuga ngo nubwo uri umunyarwanda iyo uri umunyarwanda nubwo waba ugiye muri Amerika cyangwa ahandi ntabwo ugomba kwibagirwa umuco wawe. Wavukiye mu Rwanda cyangwa ahandi hose nubwo wamenya n'izindi ndimi ariko ntukibagirwe culture yawe umuco wabo ugaha nyine fierté igihugu cyawe. Yego.
none se Tracy, reka dusubire inyuma duhere kuri aya masomo utanga kuri YouTube. Byatangiye gute kugira ngo ujye gushinga YouTube channel, ufate n'umwanzuro noneho wo kujya uhakorera ibintu byiza nk'ibi ngibi byo kwigisha abandi bana? Byaje ryari, byaje gute kugeza ufunguye YouTube channel? Bon, byatangiye nkiri muto simbizi, sinzi ukuntu byagenze, ariko hari igihe wenda uri alone mu cyumba cyawe, ugafata nka se ugafata wenda nk'intebe 3 ukaziha amazina ukavuga wenda ni umuntu, nawe ugafata nka se uri kwigisha, maze wenda inshuti yawe nayo ikaza ikakurikodinga na telefone ya mama, wabireba ukumva nawe biragufasha. Okay, ukumva wenda abantu benshi bakunda kuvuga ko abarimu ari abantu bari bakarise cyane, ari abantu babi, ariko ntago byandekuhaje. Nubwo nakundaga ubwarimu narabikomeje nkomeza kwigisha, nubwo nta muntu nigishaga sahismo, wateraga udutebe imbere yawe ugasipoza ko n'abanyeshuri. Maze umunsi umwe mama aza kubona yuko nkunda kwigisha cyane, ese ambaza ibintu bya YouTube. Ubwo rero nari nkiri umwana imyaka 8, ntabwo nari nzi YouTube, aba subscribers n'abaki, likes n'iki, nabyo byose ntabwo nari mbizi. Naza kubimbwira yuko ubona amafaranga, arabinsobanurira, mubwira ngo ame du temps. Niko byatangiye nyine, abanza ama du temps. Dukomeza uko nguko byatangiye. Ubwo rero ama yo du temps, hari igihe akajya ambwira negure sujet, agafata telefone akayimfata akazishyira kuri statut. Abantu bakajya bamubwira ngo mfungure YouTube channel. Nza gutekereza nsenga n'Imana, Imana irambwira ngo nyine wumva ino envie, ariko avuga ngo kora ibyo wumva ukunda. Kugira ngo okay, twatangira YouTube channel, mama ari inkorera, tangira ku bintu biri basic importance, abantu bakajya bagusaba kwigisha, ubwo rero nkanjye nkigisha. Okay, yego. Tracy abisubije neza, amaze kugira aba subscribers bakaba 4,000, bari muri 3,900. Ni umukobwa w'umuhanga cyane kandi wifuza gusangiza ubumenyi afite, nawe avuga ko ari buke ariko yikeneye kubwongera, ariko ugafite yifuza kubusangiza abandi bana. Tracy, mu masomo watambukije kuri chaîne yawe, nirihe somo wigishije kabisa nawe wasubiza amaso inyuma ukavuga uti iri somo ryari ingenzi? Nubwo buri somo utanga ni ingenzi, ariko ukavuga uti iri somo urabona ko nkwiye gukora ndi menshi. Yego. Murakoze. Ubundi hari amasomo nagiye nkora meza cyane, hari nka importance of reading books. N'ubundi birafasha. Hari na importance yo kubaha ababyeyi no kugira confidence in them. Nabyo biragufasha cyane. N'ingiyi nakoze like 1 week ago, 4 days, ariko nshyashya, ni why you should not fall in love while still young. Reka dore kuri ngiyi yanyu. Kubera iki iri somo, kuki umwana muto atagomba kujya mu rukundo nka gutya kwa Tracy? Kubera iki utagomba kujya mu rukundo ukiri muto? Reka iryo somo uribahe ku Isimbi TV. Murakoze. Bon, impamvu no kubera yuko feel free, wabivuga mu Cyongereza, wabivuga mu Kinyarwanda, wemerewe ku mixinga languages. Murakoze. Impamvu you should not fall in love while still young, no kubera ko first of all you can get pregnant. Hari ibingibi bakunda kuvuga teen moms or teenagers, ni abantu bari between 13, 12 years old, 16 gutyo. Ubwo rero nyine ubonye umwana, quand tu vois un enfant à cet âge, 12 ans, 16 ans, ça sera difficile parce que tu es toujours dans tes études. When you see your mom, like when she gets pregnant and then she gives birth, okay, you see they at work, whenever she works, they give her 3 months of holidays. So if you get pregnant while still young like me, but you still have to study, and they give you 3 months of holidays while others are studying, it means when others are going in another class, you're just going to go back, and that will be not nice. And you still have to protect your child, give him food, give him or her food, so it will be something a little bit challenging and a little bit frustrating, and it will give you stress.
And the second reason is because you can also, it affects your studies. It's the same, it affects your studies. You may not study properly because you say, okay, where did my child go? How can I do something? And from giving birth, I need to stay like close to my baby. Can you give me like 3 months of holidays? When they give that to you, you are going to miss some important things when your friends are going in another stage. You're just gonna go back right there, and that would be really ashamed and not nice. Good. Nibyo navugaho. Merci nabyumvise. Kuba watwita ungana na Tracy ni ikibazo gikomeye. Gikomeye cyane. Ikibazo gikomeye, ntabwo wabona ukuntu wita ku mwana wawe, wite ku masomo mu gihe uri muri off, wita ku mubebe, abandi baba bari mu ishuri bakomeje amasomo, icyo gihe uba watakaye. N'ibindi bibazo biri aho ngaho, urumva uracyari umukene, ntabwo urabona amafaranga, n'ibindi nyine Tracy yagiye avuga. Hanyuma abakeneye kumenya ibirenze kuri ibyo ngibyo, hasi turashyiraho YouTube channel link ya Tracy kugira ngo mwebwe benshi mudukurikiye muze kujyaho mwirebere. Hari n'andi masomo mukanya raje agenda bahari rimwe. Hanyuma reka mubazemo n'utundi tubazo. Tracy, ninde muntu w'ikitegererezo kuri wowe? Umuntu role model wa Tracy ku buryo kabisa niyo ubonye discours ye, niyo ubonye ahantu runaka, swati niba ari projet yagiye gupitchinga ku muntu cyangwa se niba ari abantu yagiye kwigisha, inspiringa, uba wumva nyine ugomba kuba attentif ukamukurikira. Murakoze. Ni abantu babiri. Uwa mbere ni Louise Mushikiwabo, uwa kabiri ni Ingabire Marie Makile. Louise Mushikiwabo? Yego. Ubu ngubu akorera hehe? Akorera muri dans la francophonie. N'ubwo yabaye ministre des affaires étrangères. Ubu ni umuyobozi w'umuryango w'ibihugu bivuga igifaransa ku isi. Ku isi. Kandi ni ikintu gikomeye, ni grande responsabilité, ni ibintu byiza cyane. Kuba warabaye ministre des affaires étrangères 2009 kugeza 2018, ukaba uyoboye ibihugu ku isi bivuga français, genre toute la terre, n'ibihugu byose, ni grande responsabilité. Bageze ahantu kure, ibintu byiza, umva nawe ushaka kumera nkabo. Baze ufite wenda uri nka president cyangwa ministre w'ibihugu bivuga icyongereza cyangwa France, wowe ukaba urimo kubidirisha, uba wumva nyine ari grande responsabilité, nawe uba wageze ahantu ugera. Ni byiza cyane. Ni byiza cyane. Ubwo ikintu gikomeye cyatumye mukunda ni ikihe? Nuko Louise Mushikiwabo ubundi adirige français. Organisation internationale de la francophonie. De la francophonie. Nyine français, nkunda français. Cyambere nicyo. Icya kabiri, first of all, ni umugore. Hari abantu benshi bavuga ngo abagore ntabwo ari abanyembaraga, kandi abagore ni abanebwe. Ndabyanga. Hari ibintu ubundi uba ushatse wumva impamvu ariko ibyo bintu bivuga ko abagore ni abanebwe, ngo abakobwa ni abanebwe. Tracy ni umunebwe? No, ntago mbikunda. Kuko ubundi baba bazi yuko wenda nka kera n'abagabo bajyaga gukora bakazana nyine bakajya kugira cultiver de l'argent, maze umugore akaguma mu rugo no guteka no gukora ibindi, nyine nta kintu special afite. Ukagira ngo wenda n'abagabo bagomba kuba abaministre, nta mugore nta muki. Cyambere nicyo mukundira, kuba atari w'umugabo ariko agahanishamo abagore, kabereka ko nabo badirija ikintu gikomeye. Nibyo namukundiye cyane. Nibyo yamukundiye cyane. Yego. Wigeze umubona live avuga cyangwa umubona kuri televiziyo gusa? Mubona kuri televiziyo, mu biganiro, kuri telefone. Okay. Undi ni Ingabire Marie Immaculée. Wamukundiye iki uriya mumama? Namukundiye ko avugisha ukuri. Avugisha ukuri, namukundiye ko avugisha ukuri kandi afatingira uburenganzira bw'abantu. Iyo yakonze ikintu arakivuga, iyo yanacyanze arakivuga. Justice, babyita justice, kandi ni na byiza, bituma nyine conflict yari mu bantu wenda
ibona kuntu yakwiyaranja ne ikarangira avugi right of people nubwo wenda yavuga ngo ikindi gihugu kivuga nka example u Rwanda ni igihugu nyine kitari ntabwo ari igihugu cyiza ubwo we ikintu we yanakora ni ugufight akagerageza kubimvusha yuko u Rwanda ari igihugu cyiza ni nka example nyine nibyo bashatse ariko ni nako biba bimeze hanyuma uko kuri rero Ingabire Marie Immaculée avuga hari abantu bamwe bamutuka bakavuga bati no uyu mugore ni igishegabo n'ibindi bibi akwiye akavuga nk'umugabo nyine ari abantu bamwanga ariko wababwira iki Tracy abo murakoze abantu bamwanga hari inama nashaka kubabwira ni don't judge a book by its cover hari abantu benshi bakunda kubivuga nyine iyo ubonye umuntu apparence ntabwo ituma umujudginga wenda uyu nguyu ni igikara cyane ntabwo muvugisha uyu nguyu ni inzobe cyane ndamuvugisha ariko ubu ubajudginze par leur apparence wajya kumenya ugiye kuvugisha uriya w'inzobe ugasanga afite za behavior mbi cyane kandi wa wundi wavuze ngo hoya niwe umuntu wanagufasha kugera ahantu ne don't judge a book by its cover ni umubonye avuga nk'umugabo nyine ntago ubizi nawe ugomba first kumumenya wenda wamwumva utazi wenda icyo ashinzwe hano mu Rwanda gatangira kumujudging wajya ugasanga kuri televiziyo ahuye wenda na Kagame na His Excellence Paul Kagame bakavuga ngo I'm going to award you this for the best woman nyine nk'ibyo ngibyo ugasanga namujudginze nabi nyara abantu umva bakurebye bagahita bakwanga kandi ntabwo ari byiza ubwo rero icyo nashaka kubabwira don't judge a book by its cover once ukamumenya n'icyo akora n'ibyo akora ukamenya n'impamvu nyine ugahita ubona kumujudginga nyine umuzi kandi iyo ni conseil d'ami wumva bamwangira iki se Ingabire Marie Immaculée wowe uramukunda ni role model wawe my opinion nta kintu mwangira ndavuga abamwanga bo bamwangira ukuri ndakeka ko bamwangira kubera ko avugisha hari bamwe bamwangira kubera ishyari hari bamwe baba bafite ishyari abandi bamwangira ye kubera ko aba bashaka kuvugisha ukuri nyine hari abandi wasanga bamwangira yuko wenda ari umugore kandi ari we ukora ibintu bikomeye hano yego nicyo nkeka bamwangira ariko my opinion nta kintu mwangira rwose arimo arakureba hano ndabizi neza ku Isimbi TV nta kiganiro na kimwe dukora ngo kimucike message kuri we arimo arakureba straight kuri kamera yes okay yeah wamubwira iki murakoze icyo namubwira nuko vraiment courage ni byiza kuvugisha ukuri donner la justice fighting uburenganzira bw'umuntu ni ibintu byiza kandi azakomeze kandi icyo nanamusaba wenda mungake no kuma inama zo kuvuga ukuri kuko hari igihe iyo uvugishije ukuri byadamejinga abantu hari n'igihe ukuzira kuko wenda bari inshuti ukavuga ukuri bagahita babireka kandi kuva l'enfance urashaka kugira inama ni gute babigenza hari igihe abikora kandi na conflict biba nyine ni gute abigenza afite akantu ariko tutazi ni gute abigenza ni gute abona iyo courage to stand ntacike intege ni gute afite iyo confidence kuko ubona avuga nk'umugabo yavuga ngo abantu bavuga ngo hoya uyu nguyu yakoze wenda nk'ibintu ntabwo namuvugisha avuga nk'abagabo iyo courage ninayibona he kuko hari abantu babi ariko bamwandikira bad comments ariko wagakomeza kandi fighting mama Ingabire ugomba gusubiza Tracy ndabizi neza ureba Isimbi TV abana bato bakubonamo icyitegererezo wa mugani wa Tracy nta mpamvu yo gucika intege ahubwo noneho Tracy akakubaza ngo ubigenza ute kugira ngo ukomeze ube umunyembaraga ukomeze utwaze ukomeze ujya imbere wenda azaguha igisubizo Tracy hari andi masomo watubwiye wagiye utambutsa
harimo akamaro ko kubaha ababyeyi. Yego nibyo cyangwa ndaricuritse? Ni akamaro ko kubaha ababyeyi. Reka tujye kuri iryo somo. Uritanze mu gifaransa mu cyongereza? Nayitanze mu cyongereza. Yego. Ubundi kubaha ababyeyi ni ikintu gikomeye. Hari abana bavuga ngo se ababyeyi nawo hari igihe batuza batubwira ngo ni muri televiziyo cyangwa ibiki. Ndabyumva kuko nyine ni right y'ababyeyi. Ubundi hari responsabilité y'ababyeyi, ni ukugufasha bakakugeza ahantu kure. Ubundi bavuga ngo umubyeyi ni ange gardien wawe hano ku isi. Buri kintu cyose umubyeyi aba ashaka yuko ukora, bishaka kuvuga ko Imana nayo nyine ibi bishaka. Wenda iyo umusuzuguye, njye mbifata nkaho se mba nsuzuguye nk'Imana, kuko umubyeyi ni ange gardien hano. Rero kububaha ni ikintu iyo ububashye bizakugeza ahantu kure. Wenda akubwiye ngo okay, ufite wenda nk'umuntu ukunda akakubwira ngo oya mureke, wowe ntumureke. Nyine wowe ukavuga mama we ni umuturage avuye nyine muri za 1900, ntabwo azi ibintu bya 2000 nyine 2021 byazi. Wowe ukagenda ukazasanga wenda uwo muntu ni umuntu ukora ibintu bibi, wenda uvuye kwa Satani aba ashaka kukushyiramo des mauvaises influences. Wenda ugasanga akujyana ahantu habi, ugatangira kwicuza impamvu numviye mama. Ubwo rero bishaka kuvuga ko mama abazi icyo ashatse kukubwira, aba yabigiye. Hari no ndirimbo yitwa Solange, ni ampe nk'iyo ngiyo. Solange ni ambassadors ni yandi sinibuka, ariko ndakeka ariko hali ni ambassadors. Ni nziza kwereka impamvu utumviye nka mama cyangwa utumviye ababyeyi, igiye gukoreka ibibazo wahura nka example nago. Ubwo rero kubaha umubyeyi ni ikintu donc cya mbere ubona benefit in life. Iyo wubashye umubyeyi, ubwo nyine ugira ahantu hakomeye. Umubyeyi wakubwiye ngo mwana wanjye jya usoma ibitabo, okay, ukavuga reka ngerageze ugasoma. Umunsi bakazaguhamagara bakakubwira ibitabo wasomye, bikababwira n'ibitabo 20 cyangwa 100, bakavuga ayarenze, bakakuzajyana muri Amerika ukazajya kwiga, kumva wawe inama z'amazari zikomeye. Niyo ndirimbo ya Solange. Indirimbo ya Solange. Tracy nagusanzwe. Iyi ndirimbo yayirebye ryari? Kera cyane nyiri umwana. Mama akunda kumva gospel, akunda kumva indirimbo z'Imana. Ngo rero nyine yazumva nagenda zumva nkumva ni nziza, zirigisha. Yego. Okay. Abana rero bagomba kumenya ko n'abakuru tugomba kubaha ababyeyi. Cyane cyane bihafira ku bana bakuru. Abana ubundi icyo nanabwira n'ababyeyi yuko iyo bashatse kwedika abana babo, ariko ababyeyi nabo hari ukuntu bafrustra abana, baba frustra bakababuza right. Wenda umwana agize 15 ans, wenda akakubaza ngo nshaka telefone, ngo nyine nawe wavuga ngo no, akagira 20 ans bakakubwira nshaka telefone, no, byaba risks quand même, ntabwo ari right. Afite 20 ans, azi bad things, yara nyine ku ishuri baranabimubwira, azi cyane akora. Yego, kandi n'ababyeyi nabo hari igihe wenda waha telefone umwana nka 15 agatangira gukora ibintu bibi, ukamubwira ngo ni bibi ni bibi. Telefone se buriye bisi nkawe utunze telefone, ni nk'ibihe bibi ushobora gukora? Njyewe na bibi nakora, oya ibintu bibi nabyo nakora, ariko ibyo batwigishije ku ishuri hari bajya kureba bad videos, bakajya kureba ibingi bitwa pornographie, oui comme ça, bakajya kureba cyane cyane ibi bintu bya pornographie, akaba ari byo bagiye gukora. Kandi telefone communication nibyo ushaka gusa gukora. Okay. Inama naha n'ababyeyi ni uko iyo bashatse kwedika abana babo babitangire bakiri bato, kuko ntabwo umwana yagira 13 ans ngo umubwire ikintu wenda nko kudakunda umuhungu ngo abyumve. No, agomba kuvuga atangira, kuko yarakuze ubwenge nabwo bwatangiye kudevelopa,
agatangira kwibaza ese kubera iki mama ambwira ibi bintu we nta nubwo yabiciyemo arimo gusa kumbwira aho ngaho kandi iyo umwana ari umwana ntabwo aba ibitekerezo uragenda ukamubwira ngo uku nguku wenda umwana akamera nk'aho se atabyumva ariko yazakura ugasanga umwana nyine erakabitesa. Ese Tracy, inzozi zawe ni izihe? Wifuza kuzaba iki? Wifuza kuzaba uwuhe umumama umeze gute? Umwarimu wo ku rwego rwo hejuru. Wowe wifuza kuzaba umwarimu? Umwarimu wo ku rwego rwo hejuru byarangira ibindi bikaza. Ariko mama ni umuganga, ninde wagukundishije kuba umwarimu? Nawe rwose simbizi, byarizanye ni Imana, wenda nibyo Imana yashakaga ko nkora, yampaye iyo mpano kandi ndanayikunda. Mu babyeyi banjye ko ari babiri nta muntu wari umwarimu uretse nyogokuru. Uretse nyogokuru? Ubwo se urashaka kuzigisha ku rwego rwo hejuru nka hehe? wenda ukazajya kwigisha nko mu bihugu bikomeye, Canada, England, America. Okay. Nibyo ngibyo kuba umwarimu ku rwego rwa hejuru. Ariko bajya bavuga ko abarimu badahembwa amafaranga meza. Hano mu Rwanda urabizi? Abantu bavuga ngo abarimu bahembwa nyine amafaranga agize qui n'est pas capable, nyine atari suffisant. Ugasanga bagahemba ahubwo abantu wenda babandi bagize bafite importance mu ma politique, bakaba nyine amafaranga menshi, ariko nabo bien sûr ça se doit, ariko icyambere ngenda cyeka ari umwarimu. Nyine ubwo rero umucyo nshaka guha like justice ku barimu, nshaka kubabwira nyine like kuba abarimu ni abantu bakomeye. Kuba warabaye president ni umwarimu, kuba warabaye umuganga ni umwarimu, kuba uzi kuvuga indimi byose ni umwarimu. Byose ubwo rero usanga bica ku mwarimu. Wifuza kuziga mu yahe mashuri? Nkeka ko Tracy ntabwo yabageze igihe ataraplaningira ubuzima bwe. Mu mashuri wenda muri Amerika hari Harvard University. Wow. Ni ikigo cyiza cyigisha abana nyine bakomeye. Ninde muntu ukomeye uzi wize muri Harvard? Ndakeka sinzi, I'm not sure, ariko ndakeka hari umwe mu bana ba president, niba ari we, ariko ndakeka ari bo bize muri Harvard cyangwa bize mu yindi university muri Amerika, ariko barize I'm sure ntabwo nzi uwe, ariko narabyumvise ku makuru. Warabyumvise? Yego. Urifuza kuzajya muri Harvard? Yego. Kandi wumva bigomba kuzashoboka? Yego, bizashoboka. Ko bitoroshye Tracy? Ntibyoroshye ariko birashoboka. Ariko birashoboka. Birashoboka usenga cyane kandi ugakurikira amasomo yawe. Yego. Ukaba focused, ugasenga Imana. Nayo ubundi bavuga ngo Imana ifasha uwifashije. Iyo wifasha ukagerageza nyine kwiga ugashyiramo imbaraga, Imana nayo iguha ubushobozi. Nawe bikazagufasha. Ni akahe kamaro ko gusenga se Tracy? Gusenga ni ikintu cya mbere, nta kintu kiruta gusenga. Na ubundi umuntu wa mbere ugomba gukunda n'Imana, gataza n'ababyeyi n'abandi. Ubundi gusenga ni benefit. Wenda iyo urimo gusenga uba urimo kuvugana n'Imana, urimo kuyibwira ibyo ushaka. Ntabwo wajya gusara mu bavuga ngo okay kajya gusenga, kajya kubwira Imana ngime imodoka itiyema. Biterwa, hari igihe wajya kubwira Imana, Mana wampaye imodoka, uyikorera wenda uhora usoma Bibiliya ukora ibyikunda, ariko imyaka 20 irangiye Imana itaraguha imodoka, ukavuga ngo kambyihoreye nyine. Hari igihe biterwa, wenda Imana iba yavuze ngo ninguha imodoka wenda uzagira accident. Imana ibibizi, yavuga ngo ninguha imodoka umunsi umwe uzagira accident kandi uzagira nyine blessure qui est grave. Hari igihe itabibishaka, Imana itaguhaye nyine urabyihorera. Hari n'igihe buba wakoze n'ikintu nyine uba warakosheje ntusabe n'imbabazi. Buriya mbere yo gusenga ugomba gusaba imbabazi
abantu bose nyine mu rugo mugasaba imbabazi warangiza ukajya gusenga. ntabwo urasuzugura mama mu buzima bwawe Tracy? Oh no, naramusuzuguye kenshi ariko kenshi hari ibintu nibuka nakoze bikansetsa kubera gusuzugura, kubera kutubaha, nako narakuze nyine nako nakongera kubikora. Tracy, ese ubwenge ufite ni ubwo wakwiye ku ishuri gusa cyangwa wanatubwiye ko hari isomo wateguye ryitwa akamaro ko gusoma ibitabo, importance of reading books? Ubumenyi bukura hehe? Hari igitabo uheruka gusoma? Yego, hari icyo ndimo gusoma cyitwa Rich Daddy and Poor Daddy. Yes. Ndumva Robert nawe yaragisoma. Yego, iki gitabo ugeze kuri page ya kangahe? Muri genre 100 combien gutyo. Ibyo umaze gusoma rero muri Rich Dad Poor Dad, Robert ababwira abantu iki? Bon, ubundi ni histoire muri icyo gitabo. Bon, nabibaga ntabwo ndacyaza sinzi ko ugeze kuri page 150. Donc ibike umaze gusoma? Ubundi bike maze gusoma nuko pana nka story yose ariko nka resume mu byo maze gusoma nuko like muri Rich Dad and Poor Dad bishaka kukwereka nyine circonstances zaba mu buzima, genre ibintu byakubaho bigatuma ucika intege, bigatuma ukumva nawe wanarira ukavuga ngo ubuse naje gukora hano, qu'est-ce que je suis venu faire sur terre? Ko nta kintu mfite, wenda nabuze ababyeyi, nta muntu mfite, nta nshuti mfite, ukumva nyine ni ikintu gikomeye. Ariko hari ikintu muri kiriya gitabo gikomeza kugufasha kujya imbere. Hari ibintu byose byakubaha nk'abantu bari mean kuri wowe, abantu bakubwira nabi, bagutuka, abandi bagukunda, bapfuye, nyine nibyo icyo gitabo gishaje kuvuga, kukwereka inzira waca mu buzima biramutse bibaye. Umaze gusoma nk'ibitabo bingahe se Tracy? Ni byinshi. Bon, ni byinshi. Nuko Tracy ni urugero rwiza, hari benshi bafite imyaka 40, 30 batarasoma n'igitabo na kimwe. Kiba ari ikibazo. Cyangwa se urumva nk'icyo gitabo nka Robert agisomye ejo bundi, kandi urabona nka Robert afite imyaka ingahe Tracy kuri cyo mureba? 25. Ibaze 25 nicyo kandi nibyo niyo afite. Kandi nicyo gitabo cya mbere asomye. Arimo arakubwiza ukuri ko aricyo cya mbere. Wowe umaze gusoma nka bingahe? Bon, igihe natangiye gusoma fairy tales bya bindi nyine by'abana, ariko nkoze natangiye kuri ibi bitabo byitwa Dokudari. N'udutabo to relax nyine brain, na kintu byigisha, ni ibitabo nyine bya bindi to relax only, bishushanye na Wimpy Kid. Uko ngenda nyine nkura, uko ngenda mbireka, ugatangira kujya gusoma bya Rich Dad Poor Dad n'ibindi nyine by'abantu ba international nyine bageze ahantu bajya, ahantu ikintu bakora nyine kiri genre benefice ku bandi. Nakahe gatabo wasomye se kakakwenteresa ku buryo ushobora kukadusharing ukaduha summary yako mu mirongo mike? Agatabo nasomye, bon, hari kano gatabo nasomye kitwa ngo nigute kitwa, kari mu cyongereza mu gifaransa? Mu cyongereza. Ibitabo nsoma genre mostly ni mu cyongereza. Izina ryayo ni agatabo ka relax nakunze kitwa ndakeka ari ni muri za Doctoraries. Ubundi icyo sinibuka title ko nayisomye kera, ariko nibuka yuko muri icyo gitabo byigishaga genre patience. Byatweretse nyine umukobwa waciye mu bintu, agira wenda abura ababyeyi, abura n'ibyo akunda byose, ariko yabonye yagize patience, akora ibyo akunda. Wenda hari sinzi ko nabisobanura kuko yagize amaparti menshi, ifite amachapter menshi, ariko ni patience ikitwigisha. Muri za Doctor nimujya kuzisoma hari igihe muzabona
iyo title sinibuka ariko niyo Oh, yani okay. patience kwihangana. Tracy, ninde muntu wifuza guhura nawe mu buzima bwawe kabisa, wa muntu ukunda ukavuga uti uyu muntu ndamukunda, Nyagasani namfasha mbere yuko mva ku isi nkahura nawe nzishima? Umuntu nahura, bon, of course harimo His Excellence Paul Kagame na Madame Jeannette Kagame, hakabamo na Louise Mushikiwabo, na Ingabire Marie Immaculée, n'uyu bon, ubwo reba muri 2020 hari ministre wa education Uwamariya, nyine ubundi ninkora wenda hazaba hari abandi, ariko ubona nashaka no guhura cyane ni ministre wa education, uwo ari we wese uzaba uhari. Niba kwifuza guhura nawe. Ese wumva ari nk'akahe kabazo wabaza His Excellence Paul Kagame muramutse muhuye? Uhuye nawe gutya face to face akubwira ati mbaza ikibazo kimwe. Bon, iki kuri we cyangwa ikintu yankorera? Kuri we ikibazo kimwe wumva wamubaza, akubwira ati turahuye, uri kumwe nawe, nta kibazo, akubwira ati mbaza ikibazo kimwe wigendere. Yego, ikibazo kimwe namuha kimwe, ariko nukuri ariko tuzi muri jenoside yari igihe ni Fred Gisa Rwigema we igihe yapfuye muri RPF, nyine niwe wadirije, maze akimara kudihija aba na president. Ubwo rero wamubaza ese bon ni gute iyo courage yayibonye, kuko yari ku ishuri muri Amerika, yari ku ishuri arimo kwiga niba ari politique, nyine aza kumva yuko nyine agize yarapfuye, ariko akomeza gufightingira u Rwanda, igihugu cye, kugeza mpaka agize atsinze. Yagibonye he iyo passion, kuko hari abantu bavuga ngo oya passion na confidence, abantu bavuga ngo nigenda nanjye bazanyica, bakagira fiye. we kuki atatinye ko bari bumwica? Hari igihe n'abandi bavuga ngo nubwo ari igihugu cyanjye ariko nanjye nibanyica nta kibazo, ariko we yahagarariye igihugu cye, u Rwanda. Ava muri Amerika ajya kuri front line, yarimo kwiga ibintu bikomeye, ariko akajya gufatingira. Abandi bavuga ngo n'ubundi nzaba mu bindi bihugu, reka nikomeze niyigire, bariya bafatingira ukwako, ariko yagize urukundo, agira patience, agira confidence, kandi byose ni ibintu yiga. Ese yabikuye he? Nyine kama ninjye n'inama, nakangira n'inama. Okay. Ingabire Marie Immaculée, we muri abo ngabo uvuze bose nzaguhuza nawe. Murakoze. Nzaguhuza nawe muganire, akugira inama, aguha ibitekerezo, mubwire ibyo ukunda, mubwire ibyo utekereza, na bya bibazo ufite ushaka kumubaza. Umuntu uvuga ukuri bakamuca intege, nacika intege, abigenza gute? Ibyo ngibyo tuzabimubaza. Hanyuma Tracy, ni ibiki bigutera frustration mu buzima bwawe? Gutya nyine wibereyeho nka Tracy, frustration zikugeraho ziba zatewe n'iki? Ubundi bon, hari ukuntu uri different, ufite personality that is different. Ubundi hari igihe ubabazwa n'ikintu, nyine ikintu qui peut te perturber dans la vie. Wenda kuri njyewe nta kibazo mu buzima nigeze mbona, ntago nta muntu nigeze mbura nkunda, nyine buri kintu icyo nkunda ndagikora, kwigisha. Mu buzima bwanjye nta kintu kibi wenda frustration yanteza, ariko ku bandi yego. Wenda wasanga umuntu arimo kurira kubera ko yabuze runaka akunda muri famille, sinzi ukuntu biza, ariko nanjye mpita ntangira kurira. Simbizi n'ukuntu byaje, kuko iyo umuntu ababaye, wenda usanze mama ababaye, mpita mbabara, sinzi icyabimuteje. Umuntu ukunda akababara, nanjye mpita mbabara. Ubwo rero nanjye ndacyari umwana, nta kintu namufashaho, nta mafaranga, nta modoka, nyine ngatangira kwibaza ndi inutile ku muntu nkunda, nyine bikanera bikamperturba sometimes. Ugikurikirana ibijyanye na Miss Rwanda Tracy?
go akapana cyane cyane. apana cyane cyane. Hari abakobwa uzi babaye ba Miss Rwanda mu myaka yatambutse? Yeah, 2020. 2020. Yeah, Miss Rwanda 2020. Ishimwe nawe. Yego. Ni nawe ukunda? Yego twaranahuye. Mwana nahuye? Yego. Mwavuganye iki uhuye na Shimwe nawe? Oh no, ntago tukavuganye kuko yaje ku ishuri. Mm. Yaje ku ishuri abana bose baramuzi nyine yicara ahantu buri mwana wese kuri linya afite papuro n'ikaramu orthographe. Nashaka orthographe pe. Arabasinyira. Yego. Nawe yaragusinyiye? Yego. Yeah, of course. N'abahungu bose n'abahungu. Apana kuvuga ngo abakobwa gusa, abahungu. N'ababandi uvuga ngo ntago bakunda nuzaba Miss Rwanda nabo baragiye. Kandi bavuga ntago bakunda ba Miss Rwanda. Wowe wamukundiye iki? Waramubonye wabonye ukuntu ba Miss Rwanda babaho? Yego. Kuko iyo ubaye Miss Rwanda nyine uba wabaye nyine Miss Rwanda. Wowe. Hari bamwe birata. Nyine bakavuga ngo nawe ntago nagusinyira ubwo se no biko wakoze hose ufite germs cyangwa ibiki wapi. Ariko we nyine ukuntu yaje ku ishuri yiyubashye. Hari bamwe bazambaye ngo tumini tugira hano we yambaye ikanzu yiyubashye. Ntabwo ari yambaye utumini. Wapi, yambaye ikanzu yiyubashye neza kandi ntagire n'ubwoba nyine akayambira n'abantu akaba high five bakafatana Instagram pics. Hari n'abandi bavuga ngo buse wangu dufashe Instagram pics ubwo se we nago watuma aba followers zanjye bagenda. Nta kibazo yagize nyine yabaye somehow kind cyane. Wumva waba Miss Rwanda? Wumva wakompitinga? Yego, ariko iyo mbishatse hari igihe wenda navuga ngo no ntabwo nshatse kubungo nkabireka. Ariko iyo mbishatse yego, iyo mfite passion yo kubikora nyine nanjye mba demotive nkabyemera. Ariko wumva nukura dushobora kuzakubona muri yamamaza? Byashoboka. Yego. Tracy, ikiganiro wagikunze? Yego nagikunze. Wakunze iki mu kiganiro? Byose nta kintu nanze, byose nabikunze. Abantu barimo baratureba se urimo urabatekereza iki? Kubatekereza turimo turarebwa n'abantu benshi. Yego, ibyo byo ndabizi. Nta kintu kibi mbatekerezaho, nta n'umuntu nanga, mwese ndabakunda. Merci pour soutien. Nyine murakoze cyane pour me soutenir dans tout ce que je fais, pour aider mes vidéos d'arriver quelque part. Vraiment, je vous promets que vous ne serez pas déçus. Merci. Ntabwo muzaba déçus kubera yuko Tracy arahari kandi azakomeza kubaha ibintu byiza. Tracy, turagenda tugana ku musozo. Cyangwa urashaka ko dukomeza ikiganiro? Twakomeza nta kibazo, ndi free. Ntabwo twagutesheje akazi. Ugomba gukora iki mu gitondo? Ngira ngo buri muntu aba afite akazi yapangiwe mu rugo. Of course. Akazi kanjye icyo nkora wenda iyo mbyutse nukora morning routine yawe nyine koga ukafata na petit déjeuner, narangiza nkahita njya gufata video natinze bidafata umwanya. Morning routine yawe ni ukubyuka ndashaka kumva ukuntu bigenda muri room yawe. Uvuye muri room? Uvuye muri room ukagenda ukibrosa ukoga ukisiga ukambara ukajya nyine gufata petit déjeuner n'abandi. Warangiza ugahita gufata petit déjeuner ako kanya ugahita ufata video. Ko ntumvisemo gusasa Tracy? Ntabwo gusasa se? Nyine. Ega Tracy, ushobora kuba udasasa? Ndasasa. Sasa byasoro nyine hari igihe ugomba gusasa nyine uburiri bwawe n'icyumba cyawe bikaba biri ordonné. Urabyuka nyine ugasenga ugasasa ugakora morning routine nyine ugasasa ugasenga ukibrosa nyine ukanakoropa n'ahantu wagize ukanakuburira byose ukabikora. Maze kurya ugahita ujya gufata petit déjeuner, narangiza nkahita njya gufata video.
bon uzisuivre uri buvuge warangiza gukora video ugahita ujya kueditinga kandi ndabyikorera niwe wikorera editing ya video yego ukoresha iyi application Wondershare Filmora yego ya niwe wikorera editing yego wow noneho warangiza umukobwa aratangaje kabisa ukakora nyine bya export mu gihe ndimo gutegereza ko export irangira nkaba ndimo gutegura indi video ndibuko yarangiza nkahita biratinze ugahita ujya kuyaplodinga ukayischedulinga ikazajyaho wenda nk'ejo isaha runaka yego nkahita njya gufata indi video nayo nkayeditinga ako kanya nkahita nyeditinga nayo nkayishyiraho ubwo rero bikaba birangiye gufata amavideo n'iki bya YouTube ugakaraba ukajya banza ugakaraba ukajya gufata fresh air maze kugira ngo utibagirwa n'ibintu by'ishuri ukaniga ugafata indikayi yawe ugatangira kurevisa cyane cyane ko ndi muri ma examen international ngomba kwikora cyane bon narangiza kurevisa bikaba birarangiye byo kwiga nkagenda nkarya tukareba televiziyo après 30 minutes tukajya no kuryama tukabyuka tukagumana n'ababyeyi nyine tukareba amakuru tukareba n'ibindi kuri televiziyo umunsi ukaba urarangiye yego ukazabyuka nanone ukabikora nabyumvise Tracy ni umukobwa mwiza mukwiye kujya kureba video ze ndaza kubaha link nzi neza ko muri bwishime murasangayo amasomo menshi cyane murasangayo utuntu twinshi cyane hari udukonse yakuye kuri mama ndashaka kubaza kamwe uri tugasoza ikiganiro Tracy ariko ntarakubaza akabazo ka nyuma wowe nawe hari message ufite wabwira abantu urakoresha indimi zitandukanye kubera ko hari abandi bana bato barimo baratureba bumva ikinyarwanda hari abatumva ikinyarwanda bumva igifaransa abatumva igifaransa bumva icyongereza abo bantu bose giye mbatekerejeho nzi neza ko u Rwanda rwateye imbere ntabwo bavuga ikinyarwanda gusa abo bana nabo tuze kubaha agaciro niba bari hanze muri diaspora bakihata kumenya ikinyarwanda batarakimenya neza ngiye kubaha message mu ndimi zitandukanye na conseil ari kuraza kuyitanga mu ndimi zitandukanye yego murakoze conseil nahabu bana nuko ubwo turi muri lockdown na bintu hari abana bavuga ngo wenda turi muri lockdown narangije kwiga reka nigumire kuri televiziyo the whole day nta kintu nkora nta akazi ko mu rugo nkora nta muntu mfasha mbyukira nubwo naba nambaye pijama nkagenda umunsi ukaragera kuri televiziyo bon nanjye narabikoraga ariko kera nkiri muto bon byarahindutse kuko warakuze ufite responsabilité nyinshi ugomba nyine kugira hari n'akazi ko mu rugo ugomba no gukora nyine kugira ngo byerekane ko nawe wakuze wenda ukoza nk'amasani cyangwa ukoza n'imyenda yawe ugafura imyenda yawe so conseil naba hano kugira planning y'umunsi nibyo byiza nibyo bigufasha kuko iyo udafite planning biba ibintu bijagaraye bidafite umurongo wenda ukagenda ntuzi isaha uri bugume kuri televiziyo bikamara wenda nk'amasaha abiri kandi bagombaga gukora ikindi kintu wajya gukora icyo kintu ukajya gukora ibindi bikaba ibintu bigoye so byaba byiza bafite planning y'igihe banabyukira bagakora n'ibindi nyine day ikaba iri ku murongo kandi muri izo planning ntibibagirwe kwiga ibyo ku ishuri kugira ngo batazabyibagirwa. Okay, thank you. So the message I wanted to give you is that to have some people like say, okay, we're just in holidays or lockdown, I'm just gonna wake up, whatever I am, if I'm still in pajamas, I'm just gonna go stay on TV like the whole day. So I used to do that, but now that I'm a grown up, not that much, but that I've grown, I have a lot of responsibilities to do. So the like message is that to have a schedule or a planning of the day. That would be nice, because if you don't have things, it'll be like a little bit in disorder. Maybe you said you will pass 30 minutes on the TV and it become 2 hours. Why you should do another thing, and while you're going to do another thing, there the thing also comes, and you're gonna be in a disorder, and your day is gonna be a little bit frustrating and stressed. So it would be better if you have a plan from when you wake up and everything that you do, so that everything may be planned for the whole day,
So you can also have some free time, and in that planning, you don't forget to put the time to study what you have studied in school, at school. Merci beaucoup. Le conseil que j'aimerais vous donner à tous, n'importe qui me regarde, que ce soit les parents, les enfants, les grands, vous vous demandez, vous vous disiez que comme nous sommes en vacances dans les lockdowns, je peux juste passer toute la journée à la télévision, même si je suis toujours en pyjama, mais non. Avant, je le faisais, mais maintenant, comme j'ai un peu grandi, quand même, j'ai quelques responsabilités à faire. Alors, c'est pour cela que ce que j'aimerais vous dire, c'est d'avoir un petit plan à faire, un petit plan de la journée, un planning, comme je peux le dire, pour que ça vous aide l'heure que vous devez vous réveiller et comment vous allez finir, pour que quand même aussi vous aurez un petit temps du repos. Et disez-moi si ça ne fonctionne pas, genre, il faut dire que j'avais tort. Si vous avez un planning et que ça ne fonctionne pas, que ça ne vous aide pas, disez que j'ai tort, ok? Vous avez tout le droit. Donc, c'est ça que j'aimerais vous dire. Et que dans ce planning, il ne faut pas oublier et réviser ce que tu dois faire. Et aussi, n'exagérez pas. Comme je vais passer 4 heures sur la télévision. Non, n'exagérez pas. Genre, prends 1h, 30 minutes, ça va. Ok. Abivugiye hamwe, abahaye message, abahana konseye, ni ikintu cyiza cyane. Akantu ka nyuma. Mama ni iyihe nama akunda kukubwira? Mama inama akunda kukubwira Tracy ibi n'ibindi ni iyihe akunda kukubwira? Oh, mama ubundi buri mugoroba ahoramo conseil kandi zose ni nziza. Izo nkunda iyo akunda kumbwira ni ukubaha ababyeyi, akanabinsobanurira. Yambwira ko hano ku isi umubyeyi ni ange gardien wawe. Niyo mpamvu ubona iyo umwana atumviye nuza conseil ahura n'ibibazo mu buzima, kandi ugasanga wenda ukajya wumva inkuru z'abana ukumva ari byo. Ni byo nkunda. Akunda no kumbwira ngo igihe nzaba nka popular cyangwa famous, sinzibagirwe umuco wanjye, umuco wa nyarwanda no mugabe ngo gahogo umuco agahogo umuco kandi wako. Yego. Ibyo akunda kumbwira, akambwira ngo nubwo uzajya kwiga muri Amerika, ariko ntuzibagirwe umuco wawe ahantu wavukiye. Yego, nibyo akunda no kumbwira. Indi conseil akunda kumbwira ni akunda kumbwira ntuzigere ujya mu kigare. Voilà. Simbizi impamvu, ariko akunda kubimbwira, akambwira ngo ikigare ni ikintu kibi. Wenda ku ishuri akavuga ngo ahantu buriya bavuga ngo mbwira inshuti yawe nzakubwira uwo ari we. Nyine nuko akunda kujya mu kigare, wenda ukavuga ngo ngiye gufata inshuti imwe gusa, aba ariyo tugomba to have lunch, tugomba kuvugana. Iyo batubwiye ngo tujye muri groupe, ni wowe tugomba kuba, ngo tugire izina yo twita ku ishuri, tube popular nka group. Mama akunda kumbwira ngo uyu ugomba kuba social. Pana kuvuga ngo iyo wenda iyo ari ahangaha, Tracy niwe nawe agomba kuba. Iyo arimo kurya, Tracy nawe nibyo aba arimo gukora. Ngo ntabwo ari byiza. Ubwo rero nyine byaba byiza ufite friends zinshi, kandi ugomba kwirefera kuba friends babandi bakurusha ikintu, pana aburusha ikintu. Aburusha ikintu nawe akunda kukuzaho ubafashe, ariko wihafira cyane ku bantu bakurusha. Wenda niba wabaye wa kabiri, undi akaba yarabaye wa mbere, kora ibishaka byose ube inshuti n'uwo wa mbere, akugira inama, akubwira ibyo ugomba gukora nyine. Yego, ariko ube na social n'abandi bose. Yego. Reka dushimire ko muzamusapotinga nk'uko yabibabwiye, kandi kuko ni umunyarwandakazi ukwiye gushyigikirwa. Tracy, wakoze cyane, amahirwe masa, uzakomeze utere imbere. Bonne chance. Merci beaucoup. Au revoir à tous. Merci d'avoir été avec nous. Bye guys. See you next time in the next video on my YouTube channel. Ciao. Bye.